sheri kudukundana kandi ukabizi ko ibyo bintu bikeneye buri kitarangiye ujyane muri action ikamaze mwereke ikamanze ujye kwiga amategeko y'umuhanda ko nayo barayigisha ubanze utsindire peri ubwo tukiraho nakamusha kukubwira nyine urabizi ko musaza wanjye yabonye imodoka ijya umutiza peme kubera mwenda gusa agiye gutwara umuntu uri bumuhereze uduceri duke amutije nambara ibyo byashoboka ntabwo kwigira provisoire birahenda cyangwa kubyo wakorera peri wajye muri action college ko bari bukwigishe ukwezi kumwe ukabuyibonye kandi wowe wiga inshuro imwe gusa ukwezi kumwe ukwezi kumwe gusa umaze gukora provisoire provisoire wowe wayikuyemo nibyo n'icyumweru nibo wabana yikuyemo ngo bibaye ngo ugahita wigira na prime kandi prime ukora rimwe tayari nanari mu mutiza mutiza iki yagiye kwiga ko batanahenda harya iyo yitwa action college bakorera mu mujyi muri shika muri flow ya mbere kandi nizere kuri mwana mukunda kasha mana yanjye kasha hano wagera n'ubwo ngewe ndabona ibyo nkeneye gukora byo nabikoze anyways mu bintu wongeramo tekereza kuri Dave what's wrong with him dore kwena gukorana muri office dagere the new guy yes afite icyo kibazo ntabwo ufite ikibazo ahubwo twagiye kuduteza ibibazo how tangiye kuzana ibintu by'ibitekerezo yerekana ko ari umuntu w'ingenious uzi ubwenge bwinshi cyane arabona kampani twe tutazi gutekereza no ariko hagati aho ngaho byo hari amakuru numvise kwa sekretari ngo hari nayo ngayo y'umushinga mushyashya yazanye ngo umushinga wo kwigisha abantu indimi ngo kubigisha ngo ibintu bya perimi ngo uremera ko uwo mushinga aza kwereka bose duze gukora inama akabyerekana akose undi umuntu mushyashya muri kampani kutatunyura muri ihumye ngo agiye kupresenta imishinga nk'iyo ngiyo ubu ntabwo bishoboka tugomba kumenya ngo ni gutya inzego zimeze agomba kumenya ngo umushinga uva kuri we igitekerezo akagihereza management bikabona kuzajya kuri boss ahubwo se gute ibintu bishoboka gute ko umuntu mushyashya ashobora kuza gupresenta umushinga nk'uriya igitekerezo ni cyiza pe 100% kuko ibintu byose arimo arofaringa ni ibintu n'ubundi abantu bakeneye ni ibintu by'ubuzima bwa buri munsi sibyo bigoye kuba udafite muri kino gihe tugeze ikindi kandi umushinga nk'uriya noneho kuzana muri kampani nk'iyi yahebuza bitewe na trust twubatse mu bantu urahita ubusitinga byanze bikomeye none ubwo undi muntu natubwa ku ruhande akadutangana umushinga biragenda gute yivuye narodevu tugomba gukora igishoboka cyose tukamuhagarika umushinga ukana twitirirwa rega kuko ni byiza kuba wenda atangiye kuzana ibintu bya recovering igihe twakoze twagize n'ukuntu abakiriya bamwe namwe bagiye ariko ntabwo ari ukwiriye kubitanga ntabwo uri muri posisiyo nziza yo kuba yabitanga bigomba kuguma hagati yacu turamukorera iki rero kubera ko hano noneho umuntu ari kurwana na pozisiyo yiwe ngenda bizi neza ko uriya mushinga aramutse awutanze ukagenda mu izina rye twebwe twagaragara nk'aho turi amasitati kumva igihombo cyose cyabaye duhari noneho haje undi muntu wo ku ruhande niwe uje gukavuringa igihombo cyabaye ikintu rero njye nari natekereje ni uko twamwishyura arabyemera se agaceceka tukamuha amafaranga akagenda agatuza mushinga wacu ubundi se we yawudepojeje hehe ntabwo yari yawugeze kuri bosi ntiwabisabye w'indushyi none se mbwiye ko nawe bitana umutwe mu kujyana ngo ibihumbi ni best one kwisi urasize ubu kuko nabaye umusaza wawe oya ndi umukobwa w'ibiko tuvugana ntabwo bikunda ntabwo bikunda
ngerashaka guhuza nawe ukagendera umusaza wanjye kugira ngo uhure nawe niho namuhora kumeza ariko tekereza Chris ndi guhamagara buri ngo bof exactly koni Chris Vous n'êtes pas là, Chili. Vous êtes chiqué, Chris. Vous êtes Robin, ça veut dire que vous êtes là. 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 Je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu Est-ce que vous avez vu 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 que Oh Chris, quand tu as vu que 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 umuntu waje gutyo ku depose umushinga umeze nk'uwo byanze bikunze hari amakuru afite kuri iyi kampani kandi menshi we nubundi kwanza ni kuba ni inshuti ya boss ako sindakeka batangiye okay reka ndeke kwivanga mu nshuti bwawe ariko we na boss baraziranye cyane kuko ni wamuzanye muri iyi kampani okay sasa rero nimba bajya baganira no ku ruhande kuri uyu mushinga wamugezaho nimba zategereza ko hazaba inama twe tukabamwerekera Ariko tugomba kumuhagarika ibyo akora byose ntaze kubijyana kuri boss direct icyo bica muri twe icyo dukeneye rero nta kindi dukeneye amakuru kwanza tukabanza tukamenya communication iri hagati ye na boss tukumva niba ataramwe approaching ngo amwereke uwo mushinga aba yataramwegira ngo umwereke ibyo bisaba cyane kuri twebwe kuko ndabizi ko byagorana kumubwira ngo tumugurire niba ziranye na boss koko sibyo kubera ko urumva afite backup afite izindi mbaraga zimuri inyuma zamuzanye hano ntabwo umva rwo ngo ntabwo twamukanga ko nta yindi nzira twanyuza muretse kukanga umuntu ukambwira gutya gutya nitakora gutya bigenda gutya ariko niba afite communication ndende gutyo na boss bivuze ngo afite nari mucungi icyo twakora rero ni iki turamu propose ko twabumugurira naramukabyanze twebwe turamubwira tubufatanye none kubera ko uba uramutse ubadu uciyemo turimo twese byakumvikana ariko boss ashobora kuzatubaza ngo igitekerezo nyamukuru cyazanye nande ibiso ke nta kibazo uzima mvuze ngo nta kibazo nuko boss atuzi ko niyo ibintu bije ari amafuti turabidefana tukabihindura bizima baragaza izo mbaraga zituzi ngize ukuri ntabwo twawufata tukawugeza kuri boss imbere yuko umugezaho tutarindiye guhaba n'inama abaye yarabimubwiye mbere nyuma mvu mubwiye ngo tubanze tumenye communication ubundi afitenye na boss iva he ikagira he iki gihe umukije kuvanga ibintu byose urabizi ko iyi company ni struggle duhora turwana ibitwara bimenyerenge nawe ariko aho bigeze tukeneye ko bakazaza hafi natwe itambika biraza kuba bibi uri ni umuntu usanzwe ni umuntu mwiza ariko nyina wabana murakaje abantu mu icyo njye ntabwo baneye sibyo ntabwo yaneye gusa ariko ndi gutekereza ukuntu ngomba kwitwara nitwa ngo ndi bof ndi musaza wa Kelly mugera aho ngaho ari kugukoraho ari kugusoma
arabyemerewe. And how am I supposed to react? That's a point. Nari mbifitiye ubwoba bwo guhera kare. Chris, nibize kuzajya kurwana. Tubireke. Oh, by the way, na ingiye ntakubwira ukuntu usa neza. This is beautiful. Thank you. Rega no ni inshingano zanjye nka best wawe, ngomba kugu complimenting. Niba wiratabikora ngomba kubikora. We nagiye muri byinshi mbona. Oh boy. Hindi ikiganiro. Anyway, it's okay. Widi. Ariko ubundi. Ah, never mind. Please, dice kibazo. Hmm? Kora wanyisabye guhura na Widi. Ufite mu gihe kibazo. Bo, ibyo guhura na Widi byo ntago ndabyemera. Bo, guhura na Widi byo ndabishaka. Guhura na Widi bigututseho ndabishaka. Sibyo? Ariko kumujya imbere mwita bof byo birasaba izindi mbaraga zo mu ijuru, sibyo? Ariko bo reka buri tuba tumushyize ku ruhande, sibyo? Oh, you okay? Chris, I'm good. Isn't it? Sure? Yeah. None se mundi koza. Utumye ntekereza cyane n'icyo gifatira n'icyo. Ufite imiti mu rugo twagenda. Ah, kuse. Eh. Ubwo kujya ushika nta pharmacy zimu. None se ko no consura n'ibyemewe se. Nta kibazo, nta kibazo ari kumeze neza. Ariko kunsuruza yuza kunsura. Eh, Kelly. Chris, I'm good. Meze neza. None se, let's go to ntabwo meze neza uri kubabara. On a scale of 1 to 5, kuma nota atanu. Ubu bari bwo rwa mu ntangaye. Anyway, cyangwa reka nkwereke. Guma hano ngire njye kugushakira ibindi. Sibyo? Okay, thank you. Bana meze neza. Ndatekereje cyane. Ese bite kugaragara nk'umuntu naniwe kandi nzi uko byakagombye kuba byarakemutse. Yirwa mvuga, ubundi papa uramukobwa mukuye. Uzi umuntu agira aravuga koko, avugira hejuru, njyewe narumiwe. Ariko reka nkubwize ukuri. Buriya hari ukuntu abantu tuba twaramenyereye guhora mu kinyoma. Cy'abantu batubeshya, akakureka kagukunze kandi rero mba ntagakukunze. Uriya rero kiza cyo. Ibye nimba kwanzara kwanze, nimba gukunzara gukunze, akari ku mutima arakavuga. Papa, she's too much. Oya, too much se kubera paraporo yandeze. Nyine, nimba ruko nari menyereye abantu ngawe. Nyine wowe menyereye ndyarya. Yes. Nasuriya mutegerejemo inshuti. Kubyo navuga ngo kuri uriya wa mugira inshuti utamugira inshuti, ibyo wowe ntacyo uyumubwiye. Ikingenzi ni kimwe, nuko nimba kubonye ikosa arayikubwira, nimba kubonye winenge arayikubwira. Ngeka ko nawe byanze bikunze ashora ko ari ikintu yakubwiye. Eh, mbwira nk'ikintu yakubwize. Yamvuga iki se ngiye yatinyuka. Biza ntabwo arakubwira ko winepfa guza ibiryo runaka. Reka na ashoko wenda bivuga nahari cyangwa akabivugira mu matamatama. Ariko reka, ariko abaye bivuga byaba ari byo. Si ubundi wamukuye. Umva ko ajya umwahuri hano ku muhanda ari gushakisha akazi. Oya, no? Uriya mukobwa yakoraga kwa papa Natasha? Byagenze gute se kugira ngo aze hano? Sa, ni birebire, baramwirukanye. Wow, uhitamo kumuzana hano? Gusa urumva atarakoze ayo makosa?
icyo nkundira abanyarwanda mureba ahantu aha habi gusa akaba ari umuzamu aheza ntimuhazamura njye ko nitandukanye namwe niyo mpamvu urugero duhora dushwara taru tu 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 ari nago numva ukuntu uza no mubureka mubaza nk'ikintu mubaka gasatsi buru wese akabonye yaboze ni sawa ariko nkubu kavuze iki style style to reka mwibwira ibyo uriya mukobwa ariko none sakajyamuneza ufite ariko mbwira tubura umbwire ubu numiwe mbwira iki mama kwibyo byose ubize ntabyo nzi wimbeshyera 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 ntabyo nzi we myibwirira gusa kandi nabi ndega mami buriya kamubwira iyo nicaye numva ko ndi dadi ko ndi papa papa gisa kakiri inkuru nyine mbura ukuntu nabikubwira ibyishimo n'ibyishimo umutima wanjye nkabakunda bigiye uretse mbisubiremo ubu muri iyi minsi uri papa gisa none ntabwo ukiri papa mbyirire akiri nuko mama ako kantu ariko iyo ni inkuru nziza iyo ni intambwe mu kinyarwanda tubyita niranka harya niranka maniranka rikomeye ariko uziko kumara kubyara byatumye n'amayira afunguka byanjye byose bisigaye byikora sinyibura udufaranga duke ok birijyana nyine nkumva ni nk'aho ari imigisha no gushimira imana papa gisa kugeza ubu rero none se papa gi ntekerereza rero ubu ubyitwara mute ubyifashe ute bimeze gute ok muri make rero n'ibintu byose bikugenda neza ni uko gusa nagize nk'aho nsubiza intambwe inyuma umwitayeho ngo nibyo nshatse kukubaza umbwire uko ubigenze uko ubyitwayemo muri make numvaga ko nibaramuka bageze inaha ngomba kutajya mirirwa nkukora ikindi nkeka pedi ku mwana mukunze cyane nyine nk'umubyeyi wese uko yaba ameze imbere y'umwana we ariko nagiye kubona mbona byazana ikibazo ndavuga ati reka noneho nanjye kubigendamo gakeya kubera ko batangiye kunyurira ngo ndi kwerekana ko urukundo ari rwinshi ngo kandi ngo umukobwa agitwite ngo ntabwo nigeze mbyerekana urumva uriya mukobwa yakundanye n'umuhungu wo kwa mama umuhungu wabo mukuru akunda rwego umuhungu yari agezeho urwego rwo gukundana n'umukozi wo mu rugo iki umukozi wo mu rugo si umuntu papa reba bobo ari gukundana n'umukozi wo mu rugo umukozi wo mu rugo si umuntu papa ntabwo nabimushimira uzi abakozi bo mu rugo bagiye bavamo abagore beza bashobora kuba banabibona kino gihugu nyine ngo byagenze gutyo ariko ntago kwa mama Natasha noneho si ubu we bibaye ngombwa umva bibaye ngombwa kuko ari ako kazi ko mu rugo waza kugukunda wamubwira ngo ntunkunde ngo ntabwo byabaye ariko nyine ntabwo ndi kumva ukuntu umukobwa umuhungu nk'uriya ajya gukunda noneho amperesi uyu mukobwa umeze gutya ufite akavuyo reka nkubwire bucya bwitwejo si byo na rimwe ntuzaca ikiraro utarambuka turi kumvikana ntuzaca ikiraro utarambuka uwo nguwo uri kwita ngo ni umukozi ngo ni cipu ngo ni ikintu style de vie yo kubaho kwe ni kuriya kandi afite impamvu abibayeho kuri nawe ufite impamvu buryo umuntu akubwiye ikintu uyutse ujya ngo hari impamvu ituma uwo musore si ubundi ameze ati wanyere ku uwo musore pe ujya gukundana n'umukobwa mu rugo uzamumenya ariko nzi ko n'umumenya ushobora kuzakanimera yewe ubu wenyine ndakuzi si byo jari y'abasore ukunda ndayizi yes narakubonye reka none se ameze nk'ayibasi nawe baburira
Nutaka nimero. Naza nzaka. Shira hangaha. Naza nzaka. Shira hangaha. Dore. Nuzyaka. Menya ko naza nzaka. Ah, nuyaka bizagenda bitse. Pa nawe inega iminsi rwose. Je naka nimero. Wowe reka nkwereke. Umeze nka mama wawe urashya uratokombera y'urukundo rwako ugezeho umera gutya hehehe na mama wawe nuko yarera abaye kuri gutya ngiyewe ijipagendaga imeze ndashaka dorfe ndashaka dorfe na dorfe mwambone nuko nguko yarahamize So, jadi mizinga utanji kumbang kami jadi. Bukan tiada orang je kan, orang suka jadi bukia. Jadi juga bukia. Jadi jizan orang busaki suka busuk tu bukia. So, kalau mau izah pun mau bayar mana? Mama sih, ini cuma jirang. Hakabu ni, hakabri rumah, na cahsa si kios. Karika jadi je, cukup tamira sera. Karata mira liku karishere kubiri. Asubu huko mama na wewe rumundi. Areka mugiire papa jisa we nyumbira no kuri. Uhureva no wana. Uri amungu wanje tewe koko no kuri kuiman. Uhure no kuni amgira agakuru kazi manga konga kuko. Koko nzabi gire ni koko kuri yangu na wanje. Riga na jinsi na musi kana jinsi na njiri raksida. Wese ya njiri yuko njiri wese kwa njiri ye. Mwenye na mizi kunyiri na kubyoroshe. Wanita itu zikit. Usen je result sendiri kura nazo suka nanya deh. Nizo kau ni tegurin aku nari kau harawa iras segera suka kau nara antunga naca bika jadi cikan deh cikan tu jadi kau. Ni ni ne barafu gamgo. Amahir gue era kuji ti cumuru. Sibjo. I amahir gue era kuji ti cumuru. Koko ni bjo bjo aku gize guta bituma bira bjo sebinyo ram. Nuri subung kubo. Niko papa jisa. Oh cuma nawa. Koko we. Aye, afita kasi. Ariko mwezi shize, hakuera ariko. Mchakani. Erika, buri ya, vivi nuno mani vijamu. Hagaribu kwa kuwa waki wa kuchangu mimi kuwa unenga na ni mani vijamu kusa. Mko na njia, shinja, barabavani mewe. Mwanamu tegani, uramu kubwa, idhiri ya nabo chani. Oke sinazi na vuzamagamba mo, harikuna wewe hisi mubuchi karakuepa, harajienda. Nuko biajienda? Yes, haji ya individu ni mbalu kwezi kumi, kumi na hago na bonyi mudiisha ukita ku, ukita u, wengine nuko na vuzamagamba mo, hago na yavuze yamaze kujara, hago na yavuzinda harimu, yavuzinda ifitu kwezi kumi na yavuzi kuna wana gana mukuru anje, chuozi chikomu. Karu kujira ngo, mtugite ko ni nzira washaka gani kumana biajienda. Yuzi kuhunari juu wana vigo shoka wara hirango kuisi la kipa na ndaka chikiri jos ujirango kundo wondo kutambu oki. Nana wanji, nana dihe, nana dihe. Gisarihe nusuba duje samwetsa anzo nusuba cyo cyo kumwanga n'uwo ndakuga kuta se byanje byashize ndatse kumunda se mabi urose nabi surose iki urose mura bari kumutwara se utara tuna bisundu yarayo udakarabye kubera kire by'ibintu byo byose wararanye mu mazi sana mu kutara mu byeyi nase basi na mu kuna sinzira rega nakunze sumune ugeze bana ndanaje nzarira ngeze ko naje nsanga uryamanye n'umwana hajya kuri telefone kanze mu buzima bwanje ose byakugendekeye gute kandi sana basi ko ndose ndi gusaba imbabazi maka kazi nyine kazi kwimuna Benda ni mungkin zaman aku kama, zaman simple zaman mungkin angkat zaman dapat tambah lagi. Yes. Kau nak tahu apa? Kau ni zaman tu zaman tu sudah kecil, zaman kecil.
Je ne suis pas venu à la maison. Je ne suis pas venu à la maison. Je ne suis pas venu à la maison. Ako nibyo pere ngombaga kumuhereza umwanya akamenza akitekerezaho. Nitumusaba imbabazi ako kanya yari kugenderera akagusubiza bitewe n'amarangamutima ari gucamo. Ako kubera ko aciyeho iminsi igihe cyageze none ngo ujye kumusaba imbabazi bumve. Shana nanze naratebye. Oya ntabwo ubugize icyerero. Koko iyo umuntu mufitanye ibibazo urabanza ukamuhereza umwanya akabanza agatekereza neza. Akabanza muri bo akabanza akanakubabaye mbona nangiye kujya kumusaba imbabazi nk'ubose ngo yarampe ibyo Burundi ifitiye undi muntu wafunze isura udashaka gutera story nk'isanzwe okay wenda nange usanze ari bunyagera ariko be free tell me Kizimana gusanga manishimwe ko ntamusanze ndabara umukwanzi ubwo wari ukwiriye kuvuga ngo ndababaye kuba ntamusanze indobabana yu natu wamwanze se ntabwo namwanze ntabwo umutima nawubona ntabwo namurakariye sorry ndetse ntabwo yakubwiye ubwira se ugira ngo ibyo ubwire byose niko byumva okay I'm sorry ntabwo nize ko yagusobanuriye nta kintu kumukeka shayive cyo ntabwo aricyo kibazo sheri wanjye yikora mbwire ngo gahunda ngo dufite ngo zo gusohoka zo kuba turi kumwe ngo wapi ngo ugiye mu kazi akazi yeah higo higo na uramushyigikiye yes nase okay Judy no kimwe mu bintu wenda wamenya kubona akazi hano mu Rwanda muri iki gihugu biragoye cyane cyane kuruta ukuntu hari bimeze hari njye numva bavuga ngo ujyayo ukabakora utuzi dufata icyarimwe kamwe kagakora saa mbiri akandi saa kumi akandi saa sita z'ijoro bitewe n'ukuntu wari porogaramu ariko hano kugira ngo uzabone akazi nubwo bwose waba uvuye kwiga hanze ntabwo byoroshye rero akazi iyo ukabonye ugomba kugakora ugakorana imbaraga kandi nanone ushobora no kuzabonaho poromosiyo save wari uzi ko nanjye navuye hanze kugira ngo nze muhe umwanya ni gutuma anyifuza ndi hanze ese ni gute nanjye naza nkamwifuza reka mba nkeneye atansiyo ye mba nkeneye kanyitaho Juri ndabyumva pe gusa ariko ibi akazi kenshi ni gutya gateye none bakunda gukorera mu ntara ku buryo butunguranye cyane akenshi ibintu bakora bikorwa n'abantu bake urumva rero umukiriya wese ubonetse bagomba guhita bamufatirana bakamubyaza umusaruro kandi iyo ubonye umukiriya uyu munsi abahereza undi ntumenye hano ngo ndiko ndihagarara ku by'amafuti ntabwo umenye neza ko yagusiga gutyo aho tunsiga ntiyerekana nje namubabaje ndabona ko ndi kandi nibyo sinira abayazana n'itabi nza kumbwira ngo izi ni nshoka ndamubwira ngo yibike nibikira abantu ko nari bubonye ibyo kugisha inama ubu ragatse bari kugira iyo nama koko ntabwo nzi ko nimba ari inama ya mbere angiriye ya mbere ibaho nzima nje mu nda bigenze neza yanse ndabinge ndabona n'ubusabye kigongo singeze sinshobora nyine wowe ikintu nakubwira ngo warakoze kumuhereza igihe ubu ngubu uko byagenda kose amaze kwitekereza amabasubira ngo nicyo yakora njye nje kumusaba imbabazi akiri mukobwa oya umuretse ho gato basi nk'iki cyumweru kibona kirangiye umuko mwamwana ndabireke nk'ubu wowe usanga umutima uri kuraguma ukomera rwo dusabye anyibagirwa ugasanga twese batwibagiye twese imeze nka mbuze epfo na ruguru cyo nk'umuso ko umuntu ankunda nk'uko ankunda pro mfa ibi bintu biba binakomeye ibintu biba biri mu buzima na famiye n'umwana ndamuvuga bino remereye none uko kumenya n'ikintu bivugaho cyane ibintu nabitewe n'iki kwera abo demaje bari bamfashe nabaye hirika biba ukora mukozi ahubwo nyine ikintu cyonyine n'amakosa abereyeho no kugira gusa tuyigireho ikosa wakoze ubu ngubu ejo ntuzarisubira ngize amahirwe akambabarira ntabwo ndamubera umwana mwinshi ko kuntu nje kwera n'undi sinasanzwe ndamubesha nje sinzi gusubira puramu umva ni ukubera ubwoba cyangwa ni ukubera ko warayo umutekerezaho cyane niyo mpamvu umurose ntabwo ari ukubera ko yakanga kumwambura n'umuntu w'umukara
Maman, je ne sais pas si tu m'as dit que tu as dit. Je suis un peu plus tard. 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 Je suis un bakajya kumukorera maintenance bakajya kumukorera tumutunda uri umushuti we nakindi wavuga wavuga iki kirenze cyo ariko save ku buryo atana kwisacrifice ariko muri ubu buzima ni ugutamba ibitambo na kintu wageraho nta gitambo batanga yes rero igitambo nari gutamba kugira ngo ubone umushahara mwiza abone promotion yazamuke no gutama umwanya no ni ugukora akazi kugiye sujude ugishukure wowe ahuba yes umubosi yakubwira ngo hari akazi ejo mu gitondo ukamubwira ngo ngiye guhura na boyfriend wanjye no no ariko buri kintu cyose rega mugomba kugikora n'ubwenge ese nta nubwo yabeshya ku bwanjye ngo abeshye abwire bosi wenda mfite ikibazo narwaye cyangwa n'ikindi I don't know ariko Julie reka musabe mu mwanya w'ibasa ngerageza umwumve musabe imbabazi agiye gukora kino cy'umweru kimwe agaruke super kandi n'imitsi igiye kurangira kamera gerageza umwumve ubumve ko ako kazi bazamuha prime bazamuha extra ya iyo bagiye mu gukorera mu ntara babahereza Fred Mission yego babahereza amafaranga ahwanye n'imitsi bazakorera yuko ayo kuryama ayo kurya kuba bavuye mu kazi rekana nayo amafaranga ntabwo icyo nyine ari amafaranga cyo nyine n'urukundo rwe n'umutima ayo mafaranga asazaza amarira iki gihe azamarira iki ntabwo amafaranga atanga ibyishimo amafaranga afasha kwishima kuko ushobora kuyagira nkubona ibyishimo akeneye gutera imbere urumva ni umusore yarakishakisha aracyarwana hirya no hino umva byose rero ari kubikora kugira ngo uzishime nawe wishime ubu murara musanda kumva impungenge zawe ndazumva gerageza nawe umwe ariko basi nagaruka kumusobanurira uzamwumva sawa Julie sawa ntakundi ariko umubabarire Dave ndabona wahindutse gute like mbaye make up njyewe iminsi yose tuziranye ngo urwira mwitere makeup nukuri kandi kuyibona oya tu ni umutuntu dusanzwe nyine tuoke urabona hari ukuntu umukobwa nyine ubusanzwe umuzi yakwitera makeup ugatubona yahindutse aka karabero nibi nakanoza nisize ni makeup ntabwo nyine ari full makeup bayuze haba habura igishahura Kushi ya gatanu. Ya gatanu? Ni icyo gisharo ni iki? Nyine niyo bita kushi. Nicyo gisharo. Uzi ko nabyumvaga. Ubwo nanjye nkwigishije Ikinyarwanda. Ese wanyigishije ubumamfu? Ntakuzanze ibyo ni ukubamfu ntabwo ari ubumamfu. Ok, ukubamfu. Ukubamfu nyine. Ok. Ntabwo ndi bubisubiremo, ntabwo ndi buvugire hejuru. Sinavugire hejuru. Neza Dave, amakuru y'iminsi. Ni meza, meze neza. Mubizi. Ni sawa nanjye meze neza. Urahamagaye mu kanya ndavuga sinanahombera. Ubu narinzi ko, no, narinzi ko, like, umpamagaye wenda uri nko mu rugo. Kumbe ndavuze ngo ndi mu rugo amasegonda. Pam, pam, pam. Ako nyine nibyo byiza kugira gahunda y'ubugira mbere nkawe. Njye nta gahunda ngira. Njye mpamagara ngo ndi wanyu kuri gate, nkasanga hano kanyiriza hanze kuzuba nkasanga n'uhari nyera ntabwo mubese uranuburiye kandi ikibigaragaza iyo ntuburiye bituseka
Ngo wili yu da seka, nari kuwana kuri seriezi na nari kuvuga kuri kumbi. Bae nago ni seriezi. Ok. No, ni sama kuri mitu. Nagoro mbwe. Ya, nago kumbwe. What? What? Ngo wwe, how are you? I'm doing okay. Comme la roue, non, bon, t'es chimé. Je n'ai pas une web de chute. Allez, quoi, on a eu une chute, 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 on a Mwana unichemba njene umutekano. Mwana unichemba njene umutekano. Mwana unichemba njene umutekano. Yee. Ichindi natu. Kamina unimanati jambo nje kufuga. Mungu ya baris komuni watisi. Mungu ya mwese kuchechek. Kukuseba. Giribiri kubula mubushiti. Wakoza bija yanga. Nakoye za magana tatu. Dori, wabonu tagu uje. Ah! Habasi dori. Gama nagu simbu kanibji shimo. Tuza humura weyo. Nago! Parido, kanje gato. Ili inde. Mungu kumanga hali. Mungarabu, kumila mungarabu. Niko. Mungu kurusha. Mahura mahura. Kumila mungu. Mungu kumanga hali ya. Mungu fata kaya gahanga hasha. Unangu sanzi maje kuiva mbure. Mbabyuti. Kwa mafaranga rero nsigaye ndaryama nkayeme rw'igihe uzakera dore myenge cyari myenge za mu mategwa nzo zankangura bro ariko rero mu myenzi nayo yikuzo imyenzi ruzitiro ruzitiro ariko sha wakubita igipu ngo uyu nama uziko naje yantuza kurutire wakubihe ndabwira ya niki ukayikubita hano n'impamu kagira ariya Mwafatu wa mwaruji. Mwende hanu. Mwete, nabaya niki kwa nchaya kurugwa mweze mkwa ministeri. Eno, mwemi yenji. Mwazi, shikabanu zemo. Mwashi, mabu ye gaza ajela hanu gati. Gati, sinabu hanu. Si, mwadokasi. Mwadokasi. Mwabu njiri kubitura kwa nuga kwa. Wawamu vjara wa sebu kwa njina mwabu kwa mwishichi wa nuza. Mwendela, chiji hungu, chimeze. Haa, warashidika. Chimeze higi huwera huwiri. Ura muhungu wa menya uri mfite abo wameza menya hano mu majigo eh wa mwana iginyo dahingutse hano eh nuka nashira rego no muryango modoka izagenjura mu buraya yanike yana zajya yanike aya dawe bari modoka oya nyina ariko mugiye gusura ariko nazo zizaza nazo zizaza sirumva yajya isegari akugwa munganisha iraruko bashaka kuyangiriza eh banda mu mutekerezo nyungu yinama dore dore Kwa seburi ya kubuja kubuga kwa rogutaru kwa mugane Ikizi na mganzi wa tera turutu wanji Kwa ichi Bela Uravizi tulinshuti You are my best friend Kanda wa best friends na kubajia wabesha na changwa sengu wabajilikini wajishani So ni wali kwa shayari inga is ok Uravizi kwa Ni n'umujyanama mwiza cyo cyo mwiza Haje nana kubwibye kana boyfriend wanjye Yeah Wambiye ko mutakiri kumwe Wambiye ngo ntago yaguhaga umwanya baso Adego wari bwa nyine wari bwa kumbi doza kumwe n'umuntu Just nyine atagumwe Wende byo ngibyo bitsakiyo kabyanga niko vuga ngo ari mu kazi wenda anitse amunabona umwanya tuzatuje kumwe. None yo bizigiye abone umwanya ku bigenda. Nzi ko nagiye kumureba. Ngiye ko nyine tugiye kuganira n'umuntu ari mu mbere tumaze igihe tutabonana. Tera. Mbaza mu sanje mbeze gute. Kajenu. Kwa za kujia... Demu mbora wigira chwa. Nga wana agaribu.
Ese ubona okay reka nkuri wa gasmile wese. Yavaje kujya gusura boyfriend wawe. Asanga ari kumwe n'undi mukobwa. Uratekereza umukobwa w'inshuti yawe kuza mu rugo nkagutekera akambara boxa akisanzura ukabona nkaho nyine wagera ni mu rugo iwuto. Wakoze iki wowe? Ari nawe wakora iki? No, just tell me what you did. Uretse kumpega Dave, nta kindi kintu nakoze narumiwe nyine. Niba se ugeze kuvugisha uwo boyfriend wawe umenye what was going on? Ariko reka nkubaze, wamba ndi igicucu ndi umwana ku buryo reka nkubwire. Mbonye ibintu, mbonye umuntu yambaye imyenda ye kuva hasi kugera noneho ampress boxer. Boxer yambaramo indani. Ngo nari kumubaza iki? Ibyo byonyine bafite ubusobanuro bwabyo. Nta mpamvu yo kumubaza. Ariko njye nizera ko ibintu byose birangirira mu biganiro. Iyo uganirije umuntu arabasha kugusobanurira nubwo yakubeshya ariko arakubeshya ukagira icyo ukuramo. Ukanamenya icyabo kirimo kujya mbere nyine aho ngaho. Sibyo? Nise reka nguhe urugero. Nk'ubu ngubu Benita aramutse yinjiye hano agasanga twokwiye wenda we ntabwo wambaye imyenda yanjye ariko umuntu ufuha ntabwo agira impamvu. Nyine nabyo biramutse bigenze gutyo urumva atabaye story nk'iyi. Ngiye ko nawe bwazeho nyungu nambaye box. Ntabwo mara nambaye imyenda yanjye. Ako de. Azi cyane n'ishuri. Nakuba narakundanye nawe. Kuba utarakundanye nawe. Kuna byo ntabwo ari ibintu ukwiye kwicuza. Akute, urabona kwiruka inyuma ntabwo byaramarire. Nicyo kintu byamarire? Ntacyo. Ubu ngubu bimeze gute? Ubaze ko ngeze hahandi ndi wa mukobwa wo kurangira. Unyine ugwereza pasi na fi, umukobwa. Uzi ko nambwiye ngo nzaba umukobwa w'inshuti yanjye. Kandi umukunda. Kandi umukunda. Okay. Bela, nzukuntu bimera gukunda umuntu sibyo kandi I'm sorry niyo mpamvu ubona iyo nkeneye nkubonera umwanya sibyo kubera ko nzukuntu biryana gukunda umuntu we wenda atari muri iyo mpamvu cyangwa se atari muri iyo konti yo gukunda nawe sibyo ariko icyo nakugiramo inama ntugafokasinge ku byarangiye ahubwo ugire ibyo ufite imbere ndabizi ko ejo cyangwa ejo bundi uzabona umuntu ugukunda nawe umukunde kandi ubuzima bube mwishimye kuko you deserve better. Izo nama uri kongera. Iyo nama uri kongera ni nk'iyo kugera umuntu ubona ko nyine yihebye kugira ngo nyine wenda asubize umutima w'umuntu. Tebona nawe bizagenda neza. Njyana nanjye te. Nta mahirwe mfite mu rukundo na gato. Nta n'uwantera guturutseho. Ushaka kuvuga iki? Uriya nta kuntu byibura wazaganiriza Yannick. Nimubwira siburuka mu nimubwira hariya amabeto gusa ese nicyo gusa ari nibindi nama nakugiraga kuvuga Yannick buri andemeye nubwo yayanguriza wenda wenda nta yampere ubuntu akamara kwakanguriza amake amake kareba nk'udufaranga nka kuri yakoherereza sibura kanguriza nanjye nkagira umushinga nakwikorera wowe se ngo mupfane iki nyabona ariko ni umwana w'inshuti yanjye baraga rwose agaguha gute oya nubwo yayanguriza dasha aye nkaba nahi nakoramo umushinga ngakubuze have have ibyo bintu ntabwo byashoboka ntabwo byashoboka kandi dere buri ugiraga inama ukayisanga imbere ntaku ntungupe si wagize nk'uwa wakenuka muri faranka rifite ya nawe yaguha ariko reba ni mwebwe mwikenye kera utinyuke uzunsohore mu nzu zingo nawe turi kumwe ariko ni njye gusohora uzunye muze munyishuze none dore uramugore wa ni nawe ugiye kuzakubuza imigisha none se ko nta mwirukana yagiraga hano ingutu yazigejeje mu mutwe akikungota hano mu mbuga none tubishure twanaburaye sha none arabirebaga nkabona amarira mugenze mu maso umva ejo cyagenze nje kugushaka ngo njye kureba ngo tujye kureba abantu uzashyira boteke ntabwo twahuriye hirya muri ka turusize ukuntu yarandi ibyivu yavuganye n'umugore wawe nabi umujinya wose arawunyitura umugore wawe si inkoni y'agatsi n'umugore wawe ni igisazi reba hano dore reba uno mubyeyi ego bikira mariya iyi ni inkoni yakubatuye
yankubise inkoni yazakwica naho uri igicucu wagiye kwisuka aho uri rasasu wabuze amakuru aho se ujya kurambagiza kugira ngo ni kadesi twajanaga nko kubwira nti wakurira na chafiri nacyo kwazi be noya mu gifite imyate te kubitse reka wumve wakurikiye zo kajuma turabasha barumva bidahana naho ndi rero beje beje Kura ya maso sha oya areka ntago yanicara umwana mubi nimwebwe mwitwaye nabi nanje sinje iyo mutaje muraza kudusohora nabi munza ari hano mwabirebe uba namenye ko tunavuganaga ajya atakonya no kugira ikintu murabaruzi mwebwe ariko mwariroze reka mwumve mbarero nkubwire kuvuga no gutaruka wende ibyo ngibyo ndabizi ari je byashoboka cyangwa bitashoboka ibyo birekewe ndigihe namuronkeyeho kandi ndaguri icupa ngo mbure ko gusoma eh aho uzajura byungukira ni mugoroba narindi kukabaje ruguriye giye kumva numva abantu barimo tangiye kujya baguhigira bavuga ngo ngo he ngo bijo bijango ntago muzingo none yaza uyazanye umuntu ngo muriri we agenda avuga ngo amafaranga ngo iwe ngo ni nkwinda kumutinde bishabije ariko nkugira inama Iki umuntu wanje ariko abantu rero abantu nzi ko ari byanze ni byabo none se umunyarwanda iyo yise umwana we barajiginywa uba wumva ari uko mwana niba kaburyo bajiginywa nje reka mpere umenye nimba bagufite reka mpere uri nawe wiceceke mureke nkire mvuye kure kandi mwingirisha ari numuje ntego ntari kugirira gusa nagira ngo atazajya n'icyo gutega kikaguhombanya cyo kuziza amafaranga ngiye kuja ndataka nuko ijye menye ko witwara ikindi yinzu ingufu ndagura ingufu urumunane zije ziragira rimwe mu ntoboro nabyo byabasaba kwibaza nake mu ndeki na gute nke muri kiri afite icyo kibazo no ari kumwe gutekereza nyamburi hariya na Claudia kini kugira ibi nawe ka oh okay very simple kise ko muzabikora mu mesi ya weekend yewe yeah yeah akoze amavu ko mucakaze good kurero yambara undi mundo misi kishimiye kujya iwabo kubera gahinja Kodi yanawe cyameze neza mu rukundo. Ubwo ntabwo umunsi no kupanga jiwabo. Kodi ya kaje gusokana na Shiri. And then cyenza andi mukazi. Kuzo zatubwiye utari igihe dushakiye. I like the idea. Ariko cyo nibagiye kukubwira. Ibyo uzakora byose. Tazakora ikosa cyo kugira ikintu kimushyira mu binyobwa n'ibinaba bizabe ku bushake bwe hano niho ugiye kubonera nyine ko uri umuhanga mu butete birashoboka kandi ko wabikora n'umukobwa mudakundana kandi kaguha yishimye nta nicyo yicuza ubwo rero ibyo nibikunagira tazabe ikigwari Chris Baba kumu gentleman, sibyo? Be a gentleman. Gentleman, hanyuma, step by step. Kachi, kachi. Nuno, especially umuntu kandi ikindikira nagukunda. Kuri sinziti zafite mu mutima wiwe no mu mutwe wiwe na ubundi aracyagukunda. Uzaprofita ku kanya rero kamusigiyemo kuri urukundo gato kuko nimamara kumushaka imyaka izashira kwibagirwa. Kwibagirwa kwikurema. Kandi ntabwo And then wowe icyo usabwa kano gakiye akakiri muri mu kabyaza umusaruro ahubwo ntabwo ushobora kuza kuratira kimwe n'uko byaba atari mu gihe kibi cyose nimba si muri abezi nimba uzacunga umunsi uretse gatoya se mwakundanye n'ubizi nta nubwo wana baravuga ati iminsi iyo ufite aho byanditse tariki
ikibazo. Ushobora kurota wangu. Oya. Amashuri nize se yamarira iki. Amashuri? Oya. Se ntabwo nduri docteur wa mugani. Ntakurata ntabwo. Ubaza wibane injyana yo mu gihe kitari cyanya. Oya. Ntugomba bigomba kuba smoothly. Kibintu. Gakeya nitonze. Ariko bro, Imana izamfasha uzahe. Oh, Imana izamfasha turi guhemuka pe. Turi guhemuka ariko nyine natwe ndakunda. Wese yese amagari yateruye hejuru wese asambaye. Turi gusama yacu. Boko byagenda kose. Uriya mutipe n'ubundi ntabwo tuzamuhemukira physically. Ariko utamwica umukubise ukamwica umukomerekeje umutima.